hari abantu bazi ko Imana itavuga ariko yahamagaye Aburahamu inyuze mu nzozi mu nzozi yagusanga ikagira rimwe yowe yaravuze ngo ivuga rimwe ikavuga kabiri no kubwa gatatu ikaguha n'ikimenyetso yego ngiye yagiye Imana ibinkorera mu nzira zinyuranye zirenze igihumbi Imana iravuga ndibuka ko rimwe yanzaniye umusore numvaga nkunze cyane mwiza cyane araza imushyira imbere ndamwitegereza mbona hindutse bombo kera habaga bombo nziza ndende mbona hindutse zabo mbona kundaga ndi muri premiere numva ngiza peti yo kuyirya nkojeho ururimi birarangiye ndasa ndasatangira ndasenga ntibishatse kuvuga iki Imana irambwira ngo si uwawe kuko ni ugihe gito kunzi ba televiziyo emowe turagarutse mu rica kiganiro hamwe n'umutumirwa wacu umukozi w'Imana Mariane yababwiye ko ari mwarimo ni evangelist mu mwitororo rya DPR tuje rero mu kiganiro kindi cy'ubuhamya bwe muri rwa rugendo nababwiye ko ndi gukora urugendo rwo kuganira n'abantu b'Imana abakozi b'Imana abantu bamenye Imana kugira ngo duhugurane tubwirane ibintu bikomeza imitima mwumvise mu gihe mu kiganiro cya mbere ukuntu yatubwiye ukuntu amaze imyaka 55 ngo icyaha yakoze ni ukudefiriza niko kugwa mbese muri we nicyo yabonye narinzi ko navuga ati hari igihe cyagezeho mbivamo nanjye ndagwa ndagenda ngo ari ibindi byaha ariko we imyaka 55 ubwo no kuvuga ngo kuva avutse kugeza uko ari kugeza yabona umwuka wera murumva ko mbyibuka ibyo twaganiriye byinshi hamwe nawe ariko hari igihe hari umuntu wabagiye kureba iki kiganiro atararebye icyambere cyangwa se atabonye icyambere ndagira ngo mutwibwire ni karibu mwakwibwira abakunzi b'Impuhwe TV murakoze cyane Serene Imana ibahe umugisha yego nitwa Mukamusoni Mariane ndi muvuga butumwa nk'uko bivuze ndi mwarimu wa kanisa mu itorero rya Pentecote ADPR yego muri paruwasi ya Kamashashi urubatse se mama Mariane ndubatse ndi nyina w'abana batanu abandi bane Imana yampaye kurera mu muryango yego ndi umugore w'umugabo umwe yego umugabo umwe uri umukristo ntiwatunga babiri ubanza no mu Rwanda batabyemera ibintu bya hari iyo ni monogame ni poligame sinzi uko babyita ubwo ngubwo ndi monogame rwose gutyo nyine yego ya Imana ishimwe cyane rero twaganiriye ubuhamya bwawe uko bakijijwe uko wuzuye umwuka wera muri 93 ariko hari ubundi buhamya bwawe nzi kandi ushobora gusangiza abakunzi b'Impuhwe TV 93 harageze wari umukristo ese nyuma y'urwo rugendo hari nibyo mu kiganiro cya mbere wagiye utubwira ati bajyaga batwara amazina yacu cyangwa se sinzi niba ari amanota tugatsinda bagashyiramo abandi bakadukorera za maguye hariya wenda sinzi ubwo ndibaza ko nawe ibintu byagiye biba muri iki gihugu nawe byakugezeho urugendo rwawe muri icyo gihe runuruhe rumeze gute ubu ngubu uhagaze hehe kuko watubwiye ngo icyaha wakoze ni ukudefiriza gusa ariko wenda ushaka kuba utarakoze icyo cyaha kindi kigaragara wenda ukaba hari ibindi cyangwa se niki reka turebe urugendo noneho rwacu muri icyo gihe kuva 93 ya murakoze cyane Imana ibahe umugisha yego n'urugendo koko kandi ni ubuhamya burebure kuvuga ngo nta byaha nakoze ibyaha by'umutura n'ibicumuro muri make turacumura ariko twozwa n'amaraso ya Yesu amen ariko icyo navuze mu byukuri bya bindi byo gukora ibyaha kugeza igihugu nyuma y'itorero ngo wakoze icyaha runaka mu byukuri ntabyo umutima wanjye bigeze unshinja izo mbaraga rero naronse muri 93 navuze nagaragaje ko nari umukozi wa leta
umukozi wa leta rero warushinzwe umurimo ukomeye nari nkiri muto ariko nahuguraga guhugura abarimu babaga barimo bakwigishije badiriyiteri n'ibiki byose wari umurimo ukomeye noneho rero nawukoze neza cyane na mbere nakundaga kwigisha mu makarite nagiraga n'izo promotion nakundaga kwigisha kandi nkanabishobora nkunda kwigisha cyane nkunda umurimo wo kwigisha ubwo rero nawukoraga neza kuva kuri iyo tariki nawukoze neza nibuka ko iyo nahuzaga nk'abarimu b'amakomine atatu ndibwigishe ibyo bitaga pedagogy par objectif nibyo cyane uburyo wigisha umwarimu akwiye kwigisha iyo nabigeragamo rero natangizaga ijambo ry'Imana rumva abantu bangana gutyo bakambaza suri umurokore niyo mpamvu navuze icyo kintu naguyemo ni naho nakiviriyemo twajya muri pause batariko amagambo tubwira mbere yo kwinjira mu mahugurwa uduhugura ameze nk'ay'abarokore ariko ubukanzu wambaye nyine bwo gubustire urumva umuntu umwana umukobwa w'umujeni mu mugi nutwo tuntu ushyira mu mutwe niyo misatsi yawe nibyo byo ku maboko byo ntambaye nibyo ku maguru ntaga barokore babyambara umushoferi twagendanye ati ngira mushiki wanjye w'umurokore atari ku byo wihanze huri kuvuga nkawe ariko ntusa nawe amubaza agatfizi rwose mushiki wawe asate atumurusha no kubivuga umuntu akabyumva ndakumva yabijyamo atariko ntabwo abafite ibyo bintu by'inyuma by'ubwibone nk'ibyawe nabo abo bari bazi ni abadepiri inzara n'utwara na nyine naratuye wa defirish mbishyira mu mutima ngenda mbitekerezaho mbitekerezaho ndavuga ntubu niba ari uko bimeze wa mwuka yaragiye mu gihe nashidikanyaga nabimaranye ukwezi nshidikanya mu gihe nashidikanyaga rero ku itariki ya rame mudate y'ukwezi gukurikiraho urumva hari mu kwa gatanu 93 ndyamye nabageraga muhira mva mu kazi nko mu masaha ine kenshi ngeze muhira ndaryama nsenga gake nari naniwe wa muriri noneho waragarutse rame mudate y'ukwezi gukurikiraho itariki ikurikiraho rwose y'ukwezi gukurikiraho 13 z'ukwa gatanu nibwo nongeye numva wa muriri muriri usanga mu gitanda nabo twari mu nzu imwe barabyumva harimo umwe wabatijwe umwuka wera aravuga ati ni igitangaza tantine abatijwe mu mwuka wera abahariya irengerazuba ni umumama nawe ukuze arambwira rero ati ni umwuka wera natwe byatugezeho atari ko byabanje iwawe yego ariko nari mbanje kugira iyerekwa nerekwa zaburi genda umuntu yaramfashanyana mu kirere rwose zamuka narabibonye anyereka icyanya cy'ubwatsi bubisa arambwira ngo nzajya nkuragira hariya ariko nkumva ijwi nkumva n'ibiganza bimfashe mu manyanyanya ariko ntiyakunda ko mubona anyereka amazi adasuma hantu hari amazi meza cyane noneho ngiye nkamwinginga nti mbabarira nkurebe nagira gutya simubona nagira gutya simubona gusa nkumva aramfasha kuko nashaka kumutereta kwigumirayo namaze iminota 55 nabwiye ibintu byinshi ndabyandika ariko byabaye mu Rwanda nyine urumva ntabwo nashoboraga kubigumana byari na hafi yanjye 94 yari hafi yanjye naragarutse numva ashubije mu buriri bwanjye nuko nibwo bamuriri yawurekuye nibwiye ko ari Yesu nubwo atatumye muri mu maso yego ariko urawa muriri rero wageze no kubo turi mu nzi imwe mu gitondo bwo rero nari umuriro waka narahamyaga njya mu ministeri kwa secretary general njya kumubwira Imana numvaga mfite doze z'ibisazi njya kuri secretary we mubwira Imana mbabwira kwiriho mbavuga iby'umwuka wera mbyigisha nkuko najyaga numva representant abyigisho Pentecote higisha pe kandi nkumva nibishira bakanyumva ngo yewe ngo ugende udusengere natwe bizatugereho yego
ubwo ngubwo rero mu byukuri byakomeje gutyo kuva icyo gihe nkajya njya kubigisha nari ngeze igihe cyo kuba mfite uburenganzira bwo kwiga ntabwo nkajya muri kaminuza iyo wabaga warinze manite imyaka ibiri yabaga ihagije ariko gye nahuye nyine n'ibyabaye mu Rwanda bose bahuye nabyo ngiye sinjya mbona ari umuntu umwe cyangwa ari ubwoko runaka gusa hari benshi bahuraga nabyo kuko nahuye nabyo mbona buruse kabiri nagenda nagera yo amaze kwitegura nabitsa ibintu bakambwira batese ni uyu nguyu uburya nagaruka ngasanga baciyemo umurongo sa n'ubivuyemo byo kwiga mbivamo nabigarutsemo muri 93 njya inyakinama umuntu yabingiriyemo rwose n'inkotanyiro abizi uko zari zimaze kugira kugaragara cyane zivuga amakosa arimo kurobanura abana ku butoni mu kwiga n'ibiki byose noneho n'abaprofeseri bageze igihe barivumbura bati muzana abaswa kandi abana b'abahanga basigaye tukwigisha abaswa ubona ko ikibazo kibaye noneho ku banyarwanda bose nibo batangiye kujya batumiza amadosiye bakiga amadosiye dosiye yanjye rero ndabyibuka ko yatowe nari kandida wo kujya kwiga inyakinama mu bintu bya busukoroje gusa sinize kuko umwaka ntabwo wabaye mwiza ndabyibuka ko ari nabwo ruhengera intambara yahageze gutyo ubwo ngo rero muri 93 mu by'ukuri nashushe n'ubyikuyemo byegera ahubwo hari ikintu nari naracumbikiye cyo kumva nabafata iyindi statut ntangira kuba ari cyo mpakanya umva nagiha akanya cya mariage urumva ko nari umukobwa kandi mukuru yego nakoze igihe kinini narabenze cyane mvuga ko nshaka kujya muri kaminuza ariko icyo gihe noneho natangiye kugira inshuti ndanazemera atari babandi mbwira ngo reka mbanze niga kaminuza tukamarana imyaka 5 gutyo na tumarana imyaka 2 gutyo ariko numva nyine ari bwo buryo bwo kubenga ngo nari decisive sinzi niba nabivugaho nta kibazo ariko 93 nibwo nafashe decision kuko nari maze kumenya rero yuko umwuka wera yobora umukobwa ukijijwe afashe igihe cyo kuba imbere y'Imana ariko cyari igihe gikomeye cyane nicyo cyumba mvuga twajyaga mu cyumba tugasenga ariko pe twahuraga n'ibintu bitari byiza hari igihe intera hamwe zadusangagamo zikatumenaho inzoga ariko tugahuza umutima muri ibyo byumba abantu babaga bakishijwe rya jambo rivuga ngo muri Kristo Yesu nta muhutu nta mututsi rwose ngo nta muyuda nta mugira iki nta mugore nta mugabo iyo bakijijwe neza uretse ibi bya religion abantu babeshya ari amazina gusa bafite abantu bakijijwe neza ibyo nta jambo biba bigifite ibintu bya division ntaryo mwumva muri umwe ikibahiga ari kimwe ni igihiga umuntu w'imbere uri muri mwebwe ngo atazabona Imana yego ibyo umubiri uba barabirenze cyane ikibazo itorero rigenda rigira nuko ririmo benshi babona Yesu mu mubiri bakamutungira muri wa mubiri uzapfa aho rero icyo gihe muri ibyo byumba twabwirwaga byinshi twari tuzi yuko hari ibintu bizabije bikomeye ariko tutazi ko bizabyitwa genocide bakavuga bati runaka yiyeze muhanuzi umukecuru agahaguruka akavuga ati runaka mwitware neza kuko nzabasarura bakumva ari ijambo gusarura bakumva yuko ufite iminsi mike yawe kubaho yego rero benshi barahari twabaga turi kumwe hari abamama abari barabakobwa ubu n'abagore narindi mu gice kizasigara kubwo umurimo Imana yabikubwiyeho byarabimbwiyeho uwo mwaka rero wabaye umwaka muremure kuko natangiye kuva kubaza ngo ninde kugira ngo nitoneshe ku Mana cyane kuko izandinde kuko nayubashye no mugushaka yego Imana rero yagiye igenda imbiramo ndibuka rimwe nari nihambiriye ku musore wari mwiza numva azatuma nkorera n'Imana wari umupastori mwiza shifu wanjye yari ari moda yari arimo rwose abo twakoranaga barabizima na munshimira benshi isenzi rero irambwira ngo nabe igihe gito
nabigize hari abantu bavubaze ko Imana itavuga ariko yahamagaye Aburahamu inyuze mu nzozi mu nzozi yagusanga ikagira rimwe yo yaravuze ngo ivuga rimwe ikavuga kabiri no kubwa gatatu ikaguha n'ikimenyeri yego ngiye yagiye Imana ibinkorera mu nzira zinyuranye zirenze igihumbi Imana iravuga ndibuka ko rimwe yanzaniye umusore numvaga nkunze cyane mwiza cyane araza imushyira imbere ndamwitegereza mbona hindutse bomba kera habaga bombo nziza ndende mbona hindutse zabo mbona kundaga ndi muri premiere numva ngiza peti yo kuyirya nkurije ho rurimi birarangiye ndasa ndasitangira ndasenga ntibishatse kuvuga iki Imana irambwira ngo si uwawe kuko ni ugihe gito ngo kandi hazabaho igihe abagore barindwi Yesaya 4 Yesaya ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana riboneka mu Yesaya ibice bine ndibwira bavuga ku bagore barindwi bazifuza kujya ku mugabo umwe ariko Imana irambwira ngo icyo gihe ishami ry'Uwiteka rizaba ari ryiza kandi ryishimye nyine ndabisoma ndasobanutse nasobanukirwa ariko numva ko imbere itameze neza natashye rero nsanga umubyeyi wasaga nk'aho ari marene nta mugeni w'urumuranga yaramunshimiraga cyane ndamusanga nturiya muntu uramukunze ariko Imana ntimukunze kuri iki ntimushaka barabimubwiye ariko ngira agahinda kenshi kuko umwanzi kuko ntabwo nari umwanzi ni Imana yari yabimburiye wewe wumvaga umukunze cyane ariko kuko numvaga narabwiye Imana ko nibishaka ko nshaka singiye kwiha Imana ngo mbumubikira nabyo narabigerageje noneho iza nk'umugabo uzatuma nyikorera kandi utanywa inzoga nasabaga nk'umwana utanywa inzoga uzatuma nyikorera kandi mwiza nakugiye nakundaga abagabo beza mwiza rwose ufite fiziyonomi nziza ufite amahoro nkabyandikira Imana rero nabonaga bifite numva biranyobeye bukeye n'undi nabo bari kwimbwira mu by'ukuri mu minsi mikeya nibuka ko naherekeje Hoziyana i Burundi mu gihe ndadaye yapfaga tuvuye yo nibwo ndadaye yapfuye haba intambara zikomeye ari mu Rwanda ari i Burundi hose byari meze nabi ndiyo rero mfasha abaririmbya abana nkurikije ijambo ry'Imana mfite inyota y'ijambo ry'Imana nshaka gukorera Imana n'urupfu sinari nyirutinya kuko nari namenye ko ari ugutaha nibwo nafuye Imana imbwiye mu gihe gukorera ubukwe bwihuse mvana y'ijambo nzashyira kuri invitation ry'igitwa ngo yadukure ibikomeye ngo natwe turishimye nari mfite umuntu rero ntabwo twari tugirane cyane murongerijwe nabwo twari tugiranye cyane kuko yabaga mu ntara ngiye urumva nari narahawe imitasiyo naragiye gukora mu ministeri hari hano i Kigali ariko nta bintu dufitanye bya cyane Imana rero yaramupuresheje muri iyo minsi akajya akaza kumva sigiye wareba hari ariko ntangira kugenderwa n'Imana nyereka ko ari we kansanga mu nzozi kanyereka ubukwe ariko ubukwe bwarangira nkabona umugezi uruzuye uraje utwaye abakwe banjye nsigaranye n'uwo mugabo wenyine ndavuga nti ibi bintu ni ibiki Imana nsangira ntangira gusenga ngo bikurweho ariko hari ikintu kidakurwaho birya byagombaga kubaho Imana yari sinzi yari yarabyemeye iyo bivuze barakubwira bakubwira ngo uri ikigoryi ngo nibyo babashyizemo nta wabinshyizemo ni Imana yabinshyizemo ko yabinyeretse kugira ngo ukore ubukwe nibirangira ubone umugezi uturutse waturutse ku kibuye wahitanye bahanga uruzura mbona ukwiriye igihugu ugera n'iwacu manuka ahantu bita ku kizenga mbona ba masenge ba mama wacu ba tata wacu cyari ikiryango nyine mbona bose ubaye umwuzuru urabahwatiye mbona jyewe n'uwo mugabo turambukanye kandi mbona twakuze ubukwe ndavuga n'uyu mugabo ni Imana ishaka yaraje rwose ndamubajije byinshi saka ugenzwa n'iki rwose uzambara ibintu bimeze bite mu bukwe ntabwo nzi igihe yambarije ngo amazina yo kukubana nawe
ko yangendereye agahiga yazaga nko kwa gatandatu ndumva itararenze nk'iya gatandatu ingahe ariko mba mu ntara twari tuziranye naye muziranye kukibushye ariko ntabyo nabindi bindi dufitanye nuko rero anyereka imyenda murani ya yindi twasimbutse uruzi n'imyuzure twambaye ndavuga nti uyu mugabo ari Imana iramwe iramutagatifuje rwose turategura ubukwe twabuteguye mu kwezi kwa cumi dushyingirwa debi zo kwa 1994 nyuma ya Noheli nibuka mu ma Rovenisis ari gutyo byirukanka cyane 94 iki ku buryo nta mwanya nabonye nari ndi mu kazi kandi urumva byari bihe bibi mu by'ukuri mvuze ngo mbivuge byandenga wagendaga uzi kutari butahe hari wakubwiraga ati shati gisa ikibuno gake mu minsi mike turakibaza umwinyuriyeho gusa turabe munagaza kugira atagakiza gakiza k'inzoka kugira ngo gusembure urakari kandi narizwe n'umurundi wari uhari mu kazi twakoraga bitwaga abafanyi warukijijwe cyane nibuka bamuhamagara timu nini iramuhamagara y'abantu baramubwira bati uriya muntu wiyegereza uramuzi siko bene wanyu ari bo bakwirukanye Burundi arababwira ati hoya aturiya ni mwene data muri Kristo Yesu akampamagara akanshyira ku ruhande ati bariya n'abanyamahanga n'abapagane ntibaramenya umucyo twebwe twamenya umucyo w'Imana ukomere wihangane akampa ijambo ry'Imana yari Sokrate akanjyana mu biro bye akanyandikira amaverise yo kunkomeza ko yari yaramenye ko nabatijwe mu mwuka wera arandira rero muri ibyo bihe bibi cyane mu gushyingirwa rero ntabwo nabigaragaje numvaga bishobora kumbera ibintu bitari byiza ntabwo wagaragaje ko ukoze ubukwe ntabwo nagaragaje iby'ubukwe ndi mfite sinabigaragaje cyane cyakora najyanye ka invitation ngata muri Sokretaria bose bati agiye gushyingirwa ari uwanyegereye ati nuko ubwigera sha ati genda ubwigere ariko nkareba ikimana yavuganye nanjye numva ikimana yavuganye nanjye ndagenda numvaga butari ubukwe bugize kuko ntabwo nateguye ariko ngeze iwacu nagiye kwa gatatu nsashyingirwa ku cyumweru sanga bara kuko babimenye bariteguye bakora ubukwe nyine bwo mu cyaro k'umusore nari namusabye ngo nzashyingirirwa iwacu kuko nari nabibonye niba hari ibintu koko mbasezereho kandi koko niko byagenze ngo ngubwo naragiye ntegurana n'uwa pasiteri abina habantangira ubuhamya biragorana kuko byari ibintu bitateguye cyane kubona amamodoka minisiteri ntibampaye imodoka n'imwe ndo mukozi wayo habayeho kwiranja ku munota wa nyuma nizo masezeranije ndazibura ariko nkavuga ngo ntacyo mfite umugabo witwa Yesu umusore ni tunakora n'ubukwe buhambaye ndi gusohoza icyo Imana yambwiye kuko urupfu rwo wararwumvaga muri ibyo bihe kuva muri 1990 twe twararwumvaga hari utuntu wagenda guhura natwo tubi mu Rwanda uziko nta mutekano wari uhari ubukwe rero mburangije tujya ku Kibuye aho yabaga nshaka kugira ngo mpagume maze cyumweru ndi umugeni we yajyaga mu kazi ke njye naratse konje nari naribikiye konje y'amezi abiri Imana iza kunsanga saa 8 nduhutse insanze irambwira ngo nyereka icyo kirere uko kigose nyohereza abagore babiri baraneka irarekura abagore babiri nabonaga ari abadayimoni babi baraniga bambwira ngo gupfa kurapfa ndapfa umwuka urahera ariko sinzi ukuntu nasohoye ijambo ryitwa ngo Yesu we napfuye kuvuga ngo Yesu numva inzu yose ngo kakakakakakaka numva biramenaguritse mbona ibirahuri byamenaguritse ngira ngo koko ni ibintu byabaye ariko byari mu mwuka ndavuga nta hantu saho gutinda atashye ndamubwira narasi matinda subiye Kigali subiye Kigali se gute ko ari watse transfer nguze gukorera ku Kibuye none ibi ni ibiki mpamagara sekretari niba ari umwara yanditse muyihindure ndaje ejo nzaza nazamutse nambaye ijipo n'agapira byo kuvuga ngo ndi umugeni reka ibyo nari nabivuyemo nari kuvuga ngo ni ukugendana n'Imana intambwe ku ntambwe niba ngomba gukira ngakira kandi ntabwo nzakizwa n'umuntu nzakizwa n'Imana sinzakizwa n'umuryango nzakizwa n'Imana ibuka ko nanyuze kwa data bukwe aha nti irubengera mbwira mu bukwe nisuye Kigali kandi ndabakiranye nina
ninaha ndabakiranye se nabakukiwe nibi nibuka ko hari uwari wamubwiye yes nyakobokwe umugabo ahuko yego yarakijijwe nawe kibazo twayisoma nta kibazo mbona ni isezerano rikomeye uwiteka imana nkanjye ibihe bibi byo twabaga tubirimo bigaragara ariko numva ko uwiteka hari icyo avuganye nanjye muri iyo zaburi narakaze ndetse twari tumuntwaye uwa mubwihisho bwisumba byose yaje na inyuguti nini cyane uwa mubwihisho bwisumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose ndabwira uwiteka nti uruhungiro bwanjye n'igihome kinkingira imana yanjye niringira kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura azakubundikiza amoya ye kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye umurava we ni ingabo n'icyuma kigukingira igiteye ubwoba cyane ijoro ntikizagutinyisha cyangwa umwambi ugenda ku manywa cyangwa mugiga igendera mu mwijima cyangwa kurimbura gutsemba abantu igihumbi bazaba iruhande rwawe abantu inzovu bazaba iburyo bwawe ariko ntibizakugeraho uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo kuko ari wowe ubuhungiro bwanjye uwiteka wagize isumba byose ubuturo ko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe isomye sinashobora kubyumva ntabwo nabyumvise ariko numva bisize ikintu cy'umutekano mu mutima numva ngize umutekano udasanzwe ngeze ku kazi ntabivuga uti imana yampaye inoza bikomeye nuko abantu b'imana bazarinda hari abazarindirwa umurimo n'imana izabarinda kandi nubwo mumbwira ngo ikibuno cyanjye muzakibaza negera umugabo n'uwariho ahora yihishe ntiyagarutse mu mutwe umutima wanjye warahabukaga nabona agiye kunyura imbere ya biro yanjye numvaga umutima ugize ngo shiku nkumva nshigutsemo uwo munsi nkibonera ijambo namunyuze imbere numva meze neza ntiyavuga ryose ntacyo bintwaye ndamuhamiriza mubwira rino jambo nkajya nyura mu mabiro mbwira abamama
nibuka umwe bita Louise nabibwiye ari umukatolike base asenga cyane arambira ati wavuganye n'Imana nicaye numva mfite confidence zose ko rero naratashye kugeza Rosetti turaho hantu ubuzima bwanjye wambajijeho n'umwitwaro wanjye muri ibyo bihe ndumva nuwa numwitwaro eh wambajije cyane ariko umwitwaro urahera muri 90 nukuri yego ariya muri 90 urumva kuko ubwoba bwatangiye 90 nkawe wabaga muri ministere wabonaga byinshi cyane cyane twabonye byinshi n'abasirikari b'abakongomani mbona kurinda kw'Imana ndi ndaviyori natinyaga icyaha cya viyori yarakindinze ndi umukobwa utagira mwene iwacu Kigali waje gutyo yarakindinze Imana shimwe kadusenga Imana Imana y'icyubahiro Imana y'ubutware kandi Imana y'ubushobozi bwose ndagushimira muri uyu mwanya hamwe n'abakozi bawe kuri iyi televiziyo impuhwe ndabagushimira cyane kuko n'abana bawura bakunda kandi baragukorera mu buryo bukomeye bwo muri kino gihe turimo basabiye umugisha yego turabanye muri iki kiganiro ni wowe uzi ibyo watuyoboyemo mana icyo twasengiye ni ukugira ngo imvugo yose iboneka muri ubu buryo iguheshe icyubahiro amen turabisengiye rero dusengiye ubuhamya butambutse ni byinshi mu myaka tumaze twakubonanye byinshi twakumvanye byinshi nta nubwo twabivuga ngo niyo amazi y'inyanja yahinduka wino ibyatsi bikaba uducumu tw'abanditsi ijuru rikaba impapuro tukandikaho iby'urukundo rwawe yego rutwikira imirimo ikomeye ukorera abera ukorera abari mu isi no mu ijuru mwami Imana yacu ntabwo twabirangiza imirimo yawe ni myinshi ineza yawe irahebuje ibyo tuvuze rero bibi biguhesha icyubahiro uzabyumva wese azabyumva yubuye n'umwuka wera ntabwo dushaka kubyumvira mu mubiri ubyumvira mu mubiri azatureba arebe uko mu maso duteye arebe uko iminwa iteye yumva ijwi uburyo riro rinonosoye ibyo ntitubishaka turasenze umwuka wera aherekeza ubuhamya aherekeza inyigisho zose zitambuka kuri iyi TV kugira ngo abantu bakire kandi bahembuke mu kuri no mu mwuka kandi turabyizeye kuko byose nizera ndashidikanya kubikorwa mu bushake bwawe dusengeye abari mu nzira bakugana turabizi ni urugendo kandi ni umwitozo ukomeye umunsi ku munsi wongera imbaraga ku zindi umunsi ku munsi wongera ubumenyi ku bundi mu kukumenya munsi ku munsi ugenda wihishurira abagushakana umwete ko waravuze ngo abashakana umwete bose bazambona uri Imana itihisha ariko abanyabyaha bakubura kubera umwijima biyinjijemo kuko watanze umucyo ngo kugira ngo buri wese umwami Imana yacu akumve akubone kubahe turabasengerera bari muri uru rugendo abagitangira ababyumva bikabanyura bagafata umwanzuro mwiza abo bose tubashyize mu biganza byawe kandi icyo dusengera kuri buri wese ari utangira none ari utangira ejo ari umaze igihe atangiye ari n'abagwingiye ari n'abari bafashe umwanzuro wo kubivamo yego Mana mu ngeri zose ni wowe ubazi ni wowe ubareba gusa turabasengiye ngo bakomereshe imbaraga z'umwuka wera ubakomeze ubahumurize tugeze mu bihe bigoranye hari intambara zinyuranye zishaka guhiga ubugingo bw'abera ariko turabasengeye kugira ngo ijambo ry'Imana bari kumva mu buryo nk'ubu rijye ribazura rijye ribabeshaho waratubwiye ngo umuntu ntatungwa n'imitsima gusa ubineshesha se kibi ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Uwiteka mwami nabo iryo jambo ribatunge twagushimira byinshi birahari
ariko icyo tuvuze turavuze ngo izina ryawe nirihore rihabwa icyubahiro kandi abera bawe bakomereshe imbaraga zawe tujyambaje twizeye mu izina rya Yesu amen murakoze cyane